Muraho murakoma amashyo gira amata n'abakuyamo ikaze ku mateka nyarwanda. Ndi Rwigaba rwa Nkwakuzi. Abiru, Umwiru, Ubwiru. Sobanukirwa inzira z'ubwiru, uko zakorwaga n'akamaro kazo. Mu muco wa buri gihugu haba ibikorwa n'imigenzo bituma abatuye icyo gihugu baba bo bari bo, bagasarura, bagahunika ndetse bakanirinda umwanzi. Mu muco nyarwanda habaga inzira z'ubwiru 18 zigabanyijemo ibice bitatu, zigakorwa mu bihe bitandukanye n'abami banyuranye bitewe n'umwami wimye ingoma n'inshingano afite. Buri mwami wimye ingoma yabaga afite inshingano ndetse afite icyo azakora kuri iyo ngoma ye, binajyanye n'izina ry'ubwami yahawe. Muri ibyo bice bitatu bigize inzira 18 z'ubwiru, igice cya mbere cyitwa inzira z'uburumbuke. Inzira z'uburumbuke nazo zikagirwa n'inzira 5: inzira ya Rukungugu, inzira ya Kivu, inzira y'umuhigo, inzira y'inzuki, inzira ya Muhekenyi. Noneho duhere ku nzira ya mbere, inzira ya Rukungugu. Iyi nzira yakorwaga hagamijwe kurwanya amafate yo mu gihugu, bavuga amagambo agamije kwirukana ayo mapfa mu gihugu, ariko igakorwa mu buryo bumeze nko kwishima. Ayo magambo yavugwaga aboneka mu gisigo cya Nyakayonga ka Musare cyitwa urugumye rukanga umwami. Inzira ya kabiri, inzira ya Kivu. Iyi nzira yakorwaga mu gihugu habaga haguye imvura y'amahindu, hicwaga umwe mu bavubyi bikozwe n'Abiru, akaba igitambo cyo kuba iyo mvura itarakumiriwe kandi abavubyi bifitiye ubushobozi. Inzira ya gatatu, inzira y'umuhigo. Iyi nzira yakorwaga n'umwami igihe yabaga yitegura kujya guhiga, agira ngo azabone umuhigo ndetse we nabo bajyanye guhiga bazahahe baronke mu rugendo rwo guhiga bagiyemo. Inzira y'inzuki. Inzira yakorwaga n'abavumvu ku rutare rw'inzuki, baruteraga ibyuhagiro bakavuga ko inzuki zigiye gusohoka mu rutare zizinjira mu mizinga zikazatanga ubuki buhagije. Inzuki ziri mu gihugu zigatanga umusaruro uzabesha abaturage aho kugira ngo zibatwingatwinge gusa. Inzira ya Muhekenyi. Iyi nzira yakorwaga n'aborozi b'amatungo atandukanye nk'inka n'ayandi, bagira ngo bakumire imize mu matungo, by'umwihariko indwara yari yarateye mu matungo iturutse mu Bugande yitwaga uburenge. Tugeze ku gice cya kabiri cy'ubwiru cyitwa inzira z'imihango ya cyami. Igice kigizwe n'inzira 8: inzira ya mbere, inzira y'umuriro, inzira y'umuganura, inzira ya Gicurasi, inzira y'ishora, inzira y'ubwimika, inzira y'amapfizi, inzira y'ubwihisho, inzira y'ikirogoto. Inzira y'umuriro. Iyi nzira yakorwaga habaga hagiye kwimika umwami uzitwa Yuhi, ko yabaga ari umwami w'umuriro. Byaramaze kugenwa n'Abiru, bafatwaga nk'abanyamabanga b'ibwami. Inzira ya kabiri, inzira y'umuganura. Iyi nzira yakorwaga hishimirwa umusaruro wabonetse mu mwaka w'ihinga ushize ndetse hanitegurwa umwaka ugiye gukurikiraho. Igakorwa haribwa imbuto nkuru z'igihugu ari z'uburo n'amasaka, bigahera ibwami bigakwira no muri rubanda hose. Hanyobwa ikigage ndetse hakanaribwa n'umutsima w'uburo, aho kugeza na n'ubu umuganura ukibaho. Inzira ya Gicurasi. Iyi nzira yakorwaga imeze nk'aho ari igisibo cyangwa icyunamo cyo kwibuka abakurambere b'abami b'u Rwanda, Ndahiro Cyamatare na Ruganzu Ndori, uko bataze mu kwezi kwa Gicurasi. Inzira y'ishora. Iyi nzira yakorwaga hahumanurwa cyangwa hezwa amareba azashorwamo inka. Iyi nzira ikaba yarakorwaga n'abami nka Mutara na Kirima, babaga bashinzwe inka cyangwa ubworozi muri rusange. Iyi nzira kandi ikaba yari inzira yagombaga kwitabwaho cyane n'Abiru kuko yamaraga igihe kirekire. Inzira y'ubwimika. Iyi nzira yakorwaga himika umwami mushya, igakorwa mu ibanga rikomeye kugira ngo ishyanga n'umwanzi bitamenye ibyabaye ibwami, akaba ariyo mpamvu yitwaga iy'ubwimika. Inzira y'amapfizi. Iyi nzira yakorwaga hatoranywa imfizi iruta izindi mu zari ziri ibwami.
urugendo rwo gutoranya imfizi ruta izindi nirwo bitaga inzira y'amapfizi mu nzira z'ubwiru mihango ya cyami. Inzira y'ubwihisho, iyi nzira yakorwaga hagamijwe guhisha umwami mushya abaturanyi n'abari ishyanga muri rusange. Umwami yahishwaga iminsi 8 mbere y'uko ku munsi wa 9 akurwa mu bwihisho akamurikirwa abakurambere, ese agahita ajyanwa ku murwa mukuru mu Rukari. Inzira y'ikirogoto, iyi nzira yakorwaga hatabarizwa abami babaga batanze, cyane cyane abami b'intambara nka Kigeli na Mibambwe, hirindwa gukoreshwa ijambo gutanga rigasenzwa ijuru ryaguye n'ayandi yerekana ko mu gihugu habaye ibyago bikomeye. Igice cya 3 cy'inzira z'ubwiru cyitwaga inzira z'intambara, kikaba kigizwe n'inzira 5: inzira y'inteko, inzira yo kwambika ingoma, inzira yo kwasira, inzira y'umugaru, inzira y'urugoma. Inzira y'inteko, iyi nzira yakorwaga mbere y'uko hagabwa igitero kugira ngo barebe niba igitero bagiye kugaba bazagitsinda bicaranye n'umwami, ariko kuko umwami aticara ahubwo ateka, babyitaga guteka ku nteko. Inteko akaba ariyo intebe y'umwami. Inzira yo kwambika ingoma, iyi nzira yakorwaga hakusanywa ibice by'ibanga by'abatware cyangwa abahinza, kuvuga ibishahu by'abafiriye ku rugamba, bikazanwa ku ngoma ngabe bikitwa kwambikwa ingoma. Muri iyi nzira akaba ari byo byakorwaga. Inzira yo kwasira, iyi nzira yakorwaga y'umwami yabaga aciye agahigo ko kwasira ingoma inshuro 7 cyangwa 9, akaba aciye agahigo ko kwica abantu bakomeye benshi kandi yikurikiranyije, bakabyita kwasira. Inzira y'umugaru, iyi nzira yakorwaga humanurwa cyangwa haterwa icyuhagiro intwaro z'ababisha babaga bateye u Rwanda, cyangwa mu gihe ku nkiko z'u Rwanda habaga habaye imyivumbagatanyo byakundaga gukorwa n'abami b'intambara. Inzira y'urugoma, iyi nzira yakorwaga umwami wimye ingoma yiragiza Imana n'abakurambere kugira ngo bene se batazateza ikibazo ingoma ye nshya yimye, cyangwa bateze imidugararo cyangwa intambara ku ngoma yo kuyirwanira. Yakorwaga nanone umwami amaze gutanga. Iyi yakozwe na Cyilima Rujugiro, Yuhi Mazimpaka na Kigeli Ndabarasa. Agahugu umuco akandi uwako, agahugu katagira umuco karacika. Turagushimira ko ukomeza kudukurikira, waduterenga mu bitugu uranya n'abandi ahantu bakura imigani myiza, insigamigani ndetse n'andi mateka yaranze u Rwanda. None ntukibagirwe kuduterera hano hasi igikumwe, kuri subscribe, kuzajya no kuri like. Naho mu bindi biganiro